nuko ubona umwana w'intama amena kimwe muri ibyo bimenyetso birindwi bifatanije cya gitabo. Numva kimwe muri bya bizima bine kivuga ijwi nk'iry'inkuba kiti ngwino. Ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheto ahabwa ikamba. Nuko agenda anesha, kandi ahore anesha. Amen. Reka tunamishe tuyashuse. Mwami Data wa twese wo mu ijuru, twongeye kuza imbere yawe. Urakoze kuko uri Imana nzima. Tuvuga ko uri Imana nzima, niko tubona imirimo yawe ikorwa hagati yacu. Uwiteka n'ingabo rero turagushimiye yuko wemeye yuko twongera kwisanga muri uyu mugoroba turi imbere yawe. Mwami, twaje hano ntabwo twaje kuri gahunda y'umuntu uwo ari we wese, ni wowe twaje tuje kureba. Uwiteka n'ingabo rero, reka tubashe gusohoka, tubashe gutaha tukubonye Mwami. Uwiteka n'ingabo, duciye bugufi imbere yawe, tugiye kumva ijambo ryawe. Turakwinginze kugira ngo twese utwigishe. Reka njyewe ugire ku ruhande, ahubwo aba ari wowe uvuga ibintu bijyewe Mwami. Uwiteka n'ingabo, icyo nirukanye imyuka mibi mu izina rya Yesu, ndaritse umwuka wera kugira ngo azabane natwe. Mwami, ntawe ukwiriye hagati yacu, kuko nta muntu wari ukwiriye gufata igitabo ngo abashe kubumbura ibimenyetso byari bigifatanije. Mu ijuru habuze n'umwe, mu isi habura n'umwe, no n'ikuzimu habura n'umwe. Yohana arizwa cyane nuko habuze umuntu wabasha kubumbura igitabo. Ariko mu gihe yariraga Data, yumvise ijwi rimubwira ngo Yohana wirira, reba intare y'umuryango wari yaranesheje, kugira ngo babashe gufata igitabo amanyagura ibimenyetso. Mwami, natwe ni wowe watuneshereje Mwami, ni wowe munesha ukomeye. Turakwinginze kugira ngo uzubane natwe twese, turize imbere yawe. Udukure mu kirere cyo mu mubiri, udushyire mu kirere cyo mu mwuka, kugira ngo tubashe kumva ibyo umwuka atubwira. Urakoze rero, ni wowe duhaye ikaze. Ibyo dusabye twizera dushima mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha. Abasha kwicara, twakwicara. Iki ni ikibwiriza umuhanuzi yabwirije akita le puissant conquérant. Mu Kinyarwanda ni umuneshi ukomeye. Ni ikibwiriza umuhanuzi yabwirije mu 1958 nk'uko tubireba hariya. yakibwirije mu kwa mbere itariki ya 10. Imana yifuje yuko twongera kucyumva uyu mugoroba. Yakise umuneshi ukomeye. Dutangira kuva isi yaremwa, abantu bashatse kuba abaneshi. Ni ukuvuga ngo isi yaremwa, umuntu uwo ari we wese yumva yifuje kuba umuneshi cyangwa kumva yuko yanesha. Umuntu uwo ari we wese, natwe uko tumeze, buri muntu uwo ari we wese yumva yanesha. Kunesha bisobanuye iki? Bisobanuye uwanesheje umwanzi we. Ni ukuvuga ngo iyo wanesheje umwanzi wawe uba uri umuneshi. Abantu bagiye bagerageza kuba abaneshi mu bihe byagiye bibaho. Wenda ndaza gutanga urugero, bereka uburyo abantu bagiye banesha mu bisekuru byagiye bibaho. Bagenda banesha, ariko turaza kureba umuhanuzi atangira avuga ku mugabo witwa Adolf Hitler. Turamuzi twese, abantu bakurikirana amateka bazi ibyo umugabo Adolf Hitler. Umuhanuzi aravuga ngo il nous est rapporté que quand fait Adolf Hitler avait conquis la France, igihe Adolf Hitler
yanesheje abafaransa. Il avait pris la place à l'arc de triomphe, aragenda aranesha. Des heures durant, quand les soldats allemands défilaient, torse bombés, et abasirikare b'Abadage, Adolf Hitler amaze kunesha, abasirikare b'Abadage bagenda babyimbishije ibituza byabo à l'honneur de leur grand Führer, cyangwa bashima uwo muntu waba ukomeye. Des avions vrombissaient jusqu'à assombrir le ciel, et indege zaragurukaga kugeza aho ikirere cyasaga ngaho gihumanye, pour rendre hommage à Adolf Hitler, kugira ngo babashe gushimira cyangwa babashe guha icyubahiro uwo Adolf Hitler, car il avait également conquis la France, kubera ko yari amaze kunesha abafaransa. Ni ukuvuga ngo nk'uko dutangiye mu muhanuzi ubivuga, atangiye avuga ngo umuntu kuva isi yaremwa yabaye kunesha. Akomeza avuga ngo mais vous voyez, noneho mwitegereze, mais vous voyez cela n'a pas de, nubwo yanesheje ariko ntabwo byigeze bimara igihe kirekire. Kubera iki bitamaze igihe kirekire? Car si un homme était conquérant, ses objectifs doivent être corrects et ses motifs aussi. Alléluia. Ntabwo byigeze bimara igihe kirekire. Bitewe n'iki? Twatangiye dusoma ngo Yohana agiye kubona abona umuntu abona uwicaye ku mweru agenda anesha. Umuhanuzi aratubwiye yuko Hitler yaranesheje, ariko ntabwo kunesha kwe kwigeze kumara igihe kirekire. Bitewe n'iki? Nuko imigambi ye, ses objectifs doivent être corrects et ses motifs aussi. Ngo si un homme est conquérant, ngo niba umuntu ashaka kuba uwanesheje, mubyumve neza bashiki banjye bene data, niba umuntu ashaka kuba uwanesheje, imigambi ye n'ibyo ashaka kugeraho byose bigomba kuba ari iby'ukuri. Niba atari iby'ukuri, kunesha kwawe kuzamara igihe gitoya. Hitler nawe yashakaga kunesha, ariko impamvu kunesha kwe kutamaze igihe kirekire nuko imigambi ye n'intego ze ntabwo zari iby'ukuri. Icyo yifuzaga ko icyubahiro cyamugarukira, yifuzaga yuko izina rye ryakwamamara. Hari benshi baba bashaka yuko bakora ikintu kugira ngo izina ryabo ryamamare, kugira ngo bahabwe icyubahiro. Nabwiriza abaribo bakomera amashyi, naririmba abaribo bakomera amashyi, nagira icyo akora abaribo icyubahiro kigaragara. Ubwo kunesha kwabo ntacyo kuzamara igihe gitoya. Hitler nawe niko yari ameze, we yashakaga kunesha, ariko kunesha kwe yashakaga yuko ariwe bashima, ariko iherezo rye ryaba iherezo ribi. Muvyo bashiki banjye bene data, baravuga ngo ses objectifs doivent être corrects. Ngo niba ushaka kunesha ugomba kugira imigambi y'ukuri. Amen, amen, haleluya. No kugira ngo ubashe kubona icyakusubiza. Niba ushaka gukira icyo ari cyo cyose wifuza, niba ari cyo usengera, umugambi wawe n'intego yawe igomba kuba ari iy'ukuri. Niba atari iy'ukuri ntacyo uzageraho. Reka mbabwire ikintu kimwe, reka mbaho urugero. Umuhanuzi arabivuga mu kibwiriza yise aujourd'hui cette écriture est accomplie. Aravuga ngo abantu baje bareba Yesu, abantu bose buzura kuri Yesu, bamwuzuraho. Bamwe baraza bakazajya bamubyiga, abandi baje kuva ngo buri muntu wese yaje aje kureba Yesu ariko afite intego. Ariko mufashe bane bene data, ariko habundi nabo baje afite intego zitandukanye. Uwo yari umukorera amaze igihe arwaye,
kuza mu materaniro ushungereye ariko hari umwana w'Imana waje hano ataje gushungera. We araza yarazi ikimuzanye. Imana imuca abaje hano bazi ikibazanye. We yaje azi ikimuzanye. None haje mufasha kwanjye bene data. Abandi bose baraza, noneho araza buhoro buhoro. Yari umugore araza buhoro buhoro, ntabwo yigeze yita uko abantu banganaga, uko abagabo bari bamwuzuyeho. Oya, baravuga ngo ukwizera kwishakira inzira ahatari inzira. Maze aravuga ngo aho udashobora kubona isoko ariko ukwizera kubona isoko. We yaragiye anyura hagati mu bantu. Yari umugore washoboraga kumubona ukavuga ariko umugore n'umukizi w'isoni. Washoboraga kumubona ari kwirukanka, washobora kubaza ariko byari umugore akagenda akirukanka. Noneho wamubonye abona akoze ku mwambaro wa Yesu. Washoboraga kwibazaga ariko si umugore ari gushaka iki, waje gukora ku bagabo b'abandi, ariko yarazi icyo ashaka. Haleluya, yarazi icyo ashaka. Arangije kumukoraho, ese aravuga ngo ndi kumva imbaraga zinshizemo. Nimwozeho. Petero niwe wakundaga gusubiza, abwira Yesu aravuga ngo uri aba bantu benshi bari hano, wavuga ngo ninde ugukozeho? Ko abantu benshi bari kumubyiga, abantu benshi bamukozeho, ariko bitewe n'uko nta ntego bari bafite, ntabwo Yesu yigeze yumva imbaraga zimuvaho. Ariko Petero aramubwira ngo abantu bose bari kumubyiga. Yesu aravuga ngo hari umuntu umazeho bitandukanye. Noneho agiye guhindukira, umugore agira ubwoba. Yesu aramureba aramubwira ngo genda, ukwizera kwawe kuragukijije. Abandi bari bamukozeho, ariko intego uwo mugore yari afite yari intego nziza. Niyo mpamvu umuhanuzi avuga ngo niba ushaka kugira intsinzi ugomba kugira intego nziza mu buzima bwawe. Ushobora kuba umuntu ukomeye, ariko se ni iki kiguteye kuba umuntu ukomeye? Imana ntabwo ireba icyo ukoze, ahubwo Imana ireba impamvu igikoze. Imana ntabwo ireba ko waje gusenga, ntabwo Imana ibyifuza, ahubwo Imana yifuza ni iki cyamuteye kuza hano mu materaniro. Icyo ni Imana iri buze guha umugisha. Cyangwa ugasenga ukabona umuntu aje hano aje gusenga, akirwa mu masengesho, Mana ndakwifuza, nifuza ubukire. Ariko se mushiki wanjye mwene data, impamvu yo gushaka ubukire ni iyihe? Mana nanjye nshaka kubwiriza. Ni iki gituma ushaka kubwiriza? Mana nanjye nshaka kuba umuntu ukomeye, ariko impamvu bishaka ni iki? Ariko umwana w'Imana iyo asaba Imana, icyo ari cyo cyose asaba Imana, aravuga ngo Mana, icyo ndi kugusaba nukimpereza cyo kuguhesha icyubahiro. Icyo nzakora cyose icyubahiro kizakugarukire. Ikintu cyose, ibyo nzakora byose icyubahiro kizakugarukire. Ntibazambone njyewe, ahubwo bazakubone. Iyo ntego Imana izayishyigikira. Abashiki banjye bene data, umuhanuzi aravuga ngo et si vous trichez, peu importe combien vous êtes un bon joueur. Et si Hitler n'avait jamais suivi les règles, ngo Hitler ntabwo yigeze akuri uko waba umeze kose, ngo Hitler ntabwo yigeze akurikira amabwiriza. Mwumve, il voulait toute la puissance pour lui-même et toute la gloire pour lui-même. Hitler icyo yashakaga imbaraga zose n'icyubahiro cyose kimugarukira. Par conséquent, ses objectifs étaient mauvais. Kubw'ibyo rero umugambi we cyangwa ibyo yashaka kugeraho byari bibi.
Mwana akomeza avuga ngo et tout homme qui a de tels motifs ou de tels objectifs finira juste comme Hitler. Haleluya. Umuntu uwo ari we wese ufite iyo migambi imeze nk'iyo, reka bwirize bamubone icyubahiro cy'Imana. Niba ufite iyo migambi imeze gutyo uzarangira nk'uko Hitler yarangiye. Ntacyo kunesha kwawe kuzakumarira. Umunsi umwe umusore umwe yari ari gucuranga noneho yacuranga abantu bakanezerwa, abantu banezerwa ariko we ntanezerwe, agacuranga yari amarushanwa. Noneho igihe yacurangaga hari umwarimu we wari uri hejuru, igihe yari ari hejuru abantu bakanezerwa ko yacuranze neza, ariko yatera ijisho ku mwarimu we wamutoje akabona nta kigenda, akabona ntabwo ari guseka, arangije ariko akabona abantu hasi baranezerewe, we bikamubabaza. Ariko mu gihe akomeje gucuranga yabona uwamwigishije amwenyuye, haleluya, nawe akanezerwa agacuranga cyane. Noneho bamaze gusohoka baramubaza, ariko se kubera iki twishimaga ariko tukabona utari kwishima? Ariko rimwe na rimwe twabona unyuje mugaseka. Noneho uwo mwana w'umusore avuga ngo narindi gucuranga, ntabwo ari mwebwe nashakaga kunezeza, nashakaga kunezeza uwanyigishije. Umwana w'Imana icyo akora cyose ntabwo bashaka kunezeza abantu, abashaka kunezeza Imana. Haleluya. Icyo uzakora cyose usifuze kunezeza Imana. Bimaze iki kunezeza abantu? Bimaze iki gukora ikintu ngo abantu bagushime ariko batagushima? Ntacyo bimaze. Intsinzi yawe izarangira nk'uko Hitler yarangiye. Umuhanuzi akomeza avuga n'abandi, aravuga na Napoleon, aravuga ngo j'ai lisé l'histoire de ce grand homme. C'est qu'il était d'abord haïssé la France, uwo muntu wari ukomeye imbere yangaga Abafaransa. Ensuite il était devenu un guerrier, ariko nyuma ahinduka umurwanyi. Il avait conquis le monde à l'âge de 33 ans. Iyi myaka muyumve, yanesheje isi afite imyaka 33. Il s'était assis, mumve, cependant ses objectifs ariko intego ze, et on nous rapporte qu'à l'âge de 33 ans il avait conquis le monde entier. Ngo batwigisha yuko muri iyo myaka 33 yari amaze kunesha isi yose. Mwumve, il s'était assis, noneho amaze kunesha isi yose kubera kumenyera intambara. Il était assis et avait pleuré. Arangije kunesha intambara, amaze kunesha isi yose yicara hasi ararira. Kubera qu'il yarize, parce qu'il n'y avait aucun autre endroit à conquérir. Yaragiye ararira bitewe n'iki? Nta handi hantu yari afite ho kuba yanesha. Yari yaramenyereye intambara, yaramenyereye kurwana, ariko ikigeze amaze kunesha hose arababara, atangira kurira kuko yari abuze umuntu yanesha. Mwumve, grato, mais les objectifs de ces conquêtes étaient mauvais. Ko yari umuntu ukomeye ariko nawe imigambi ye yo kunesha yari mibi. Il voulait la puissance aussi pour lui-même. Nawe yifuzaga kwibaza. Mwumve, il voulait que tout le monde ait peur. Napoleon nawe yifuzaga ko abantu bose bamutinya, atambutse abantu bamutinye.
aho atabutse abantu bamutinye. Et à l'âge de 33 ans, le monde entier tremblait rien qu'à penser à Napoléon. Muri iyo myaka 33 isi yose yahindaga umushyitsi igihe gusa bavugaga Napoleon. Isi yose bitewe n'iki yaramaze kunesha isi yose. Mwumva bashwanje bene data, bitewe no kugenda nesha, ariko bitewe nuko intego ze zari mbi. Mwumva icyo umuhanuzi avuga, aravuga ngo au départ, mwumve, au départ il était un prohibitionniste. Ku itangiriro yari umuntu wangaga inzoga, mais il est mort alcoolique. Ku itangiriro ntabwo yakundaga inzoga, ariko yapfuye ari umusinzi. Un ivrogne hors de cadre, yari umusinzi wa wundi. Car bitewe n'iki, ses objectifs n'étaient pas beaux. Yaragiye ararwana, abura icyo arwana nacyo, arangije afata inzoga, aranywa, apfa ari umusinzi. Bitewe n'iki, intego ze zari mbi. Mushiki wanjye mwene data, turwanirire kugira intego nziza. Icyo wakora cyose udafite intego nziza ntaho uzagera. Mwumve bashiki wanjye bene data, warusa aravuga ngo vous ne pouvez pas conquérir par le mal. Ngo nta munsi n'umwe uzigera unesha ukora ibibi. Nta munsi n'umwe ushobora kumara igihe kirekire uri kubeshya. Ushobora kumara igihe kirekire uri mu buriganya, ariko ntabwo bizigera bigera aho bikugeza. Bashobora kuvuga ngo ntabwo uzigera unesha uri mu kibi. Umuhanuzi aravuga ngo le bien seul vaincra. Icyiza gusa cyo kizanesha. Vous n'allez jamais conquérir par la tricherie. Ntabwo ushobora kunesha wiba, ntabwo bishoboka. Vous n'allez jamais conquérir faisant des prosélytes pour votre église. Ntabwo uzigera unesha ushaka gutaka itorero ryawe cyangwa idini ryawe. Vous n'allez jamais conquérir en construisant une dénomination. Ntabwo uzigera unesha wubaka idini. Vous n'allez conquérir qu'en laissant tomber les barrières. Ikintu kizatuma tunesha nuko twabasha gukuraho iyo mipaka. Mwumve, qu'en laissant le Saint-Esprit entrer dans le corps entier de Christ. Ikintu kimwe kizatuma tunesha nuko twabasha kureka umwuka wera akinjira mu mubiri wa Kristo wose. Bashaka mbere bikumvikana, nicyo kizatuma tunesha nuko twareka umwuka wera akinjira mu mubiri wa Kristo wese. Umuhanuzi aravuga ngo nous n'allons jamais conquérir que nous sommes égoïstes. Ntabwo tuzigera tunesha igihe icyo ari cyo cyose twikunda. Dieu est le péché. Imana il fait le mal. Imana ntabwo izigera ishaka ko ikibi kinesha. Ntabwo bishoboka. Babaye igihe kirekire bashaka kunesha, ariko nta gihe na kimwe Imana izigera ireka ikibi ngo kineshe. Umunsi umwe Balamu yahagurukanye icyemezo cyo kumva yuko hari ikintu yashaka gukora, nawe arahaguruka. Balaki araza aramubwira ngo genda ujye kumvumira buriya bwoko bw'Imana. Umva intego, genda ujye kumvumira ubwoko bw'Imana. Balamu aravuga ngo reka gende njye kubaza Imana.
urajya kubaza Imana intego ari mbi, ntabwo byashoboka. Igihe icyo ari cyo cyose uzasenga intego yawe atari nziza, ntacyo bizakumarira. Aragenda ajya kubaza Imana, Imana iramubwira ngo reka kuvuma ubwo bwoko, ntabwo buvumika. Haleluya. Aragenda abwira Baraka, aramubwira ngo Imana yambwiye ngo simbuvume. Amuhereza amafaranga, aramubwira ngo akira, ariko ujye kumvumira buriya bwoko. Arongera ajya gusenga, Imana iramubwira ngo wibikora. Arangije ubwa gatatu afata inzira aragenda. Reba intego yari afite. Umuntu uzavuga ngo ntabwo uzigera unesha ufite intego mbi. Reba intego yari afite. Arahagurutse. Balamu yari umuntu ukomeye. Arahagurutse ngo agiye kuvuma ubwoko bw'Abisirayeli. Aragenda ngo agiye kuvuma ubwoko bw'Abisirayeli. Agezeyo ababonye, ahubwo ngo bavume, yumvisha iturutse muri we, bahaye umugisha. Haleluya. Nawe ushobora kuvuma utavumye. N'ubwoko bw'Imana butagombaga kuvumika, ariko reba umugambi yari afite wo kuvuma. Ariko uzahagera Imana ikuvugisha utagombaga kuvuga. Imana idushoboze kugira tubashe kugira intego nziza, niko tuzanesha abashiki banjye bene data. Baraza kuza bavuga ngo bagiye banesha, ariko intsinzi zabo ntabwo zigira icyo zibamarira. Mwumve bashiki banjye bene data, ariko hari undi Napolo yapfuye yanesheje isi afite imyaka 33. Namaze umwanya mbabwira abo bantu bari bafite intego mbi, ariko hari undi nawe wapfuye afite imyaka 33. Reka abari we mbabwira muri uyu mugoroba. Mwumve bashiki banjye bene data, ibyahishuwe ibice 19 tandukanye n'uwo twasomye. Ibyahishuwe ibice 19, mbona ijuru rikingutse, umurongo wa 11. Mbona ijuru rikinguye, kandi igiye kubona mbona ifarashi y'umweru, uhetswe nayo yitwa ukwizerwa. Urumva uwa mbere atandukanye n'uyuje. Mwumve bashiki banjye bene data, ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, uhetswe nayo yitwa uwo kwizerwa, kandi uw'ukuri niwe uca imanza zitabera, akarwana intambara zikwiriye. Amaso ye ni ibirimi by'umuriro, no ku mutwe we afite ibisigo byinshi, kandi afite izina ritazwi n'umuntu wese keretse we wenyine. Yambaye umwenda winitswe mu maraso, kandi yitwa Jambo ry'Imana. Uwo niwe agiye kuba mugoroba. Mwumve intego ze. Nawe yari umuntu ukomeye, ariko mu bigaragarira amaso y'abantu, ntabwo amaso yacu yashoboraga kumubona babona ari umuntu ukomeye. Ariko mwumve, mais il y a un autre homme qui mourit aussi à l'âge de 33 ans. Ariko hari undi mugabo wapfuye nawe apfa afite imyaka 33. Il avait conquis le monde. Alléluia. Nawe yanesheje isi. Il avait conquis l'enfer. Yanesheje n'ikuzimu. Alléluia. Il avait conquis la mort. Anesha n'urupfu. Il avait conquis chaque ennemi de la race humaine. Alléluia. Uwo muntu yanesheje ikuzimu, anesha urupfu, anesha n'umwanzi w'abantu. Abandi bagiye banesha bagapfa, bose barapfa, ariko uwo muntu umaze avuga ngo chaque ennemi de la race humaine, nesheje umwanzi wese w'inyokomuntu. Mwumve, c'est qui? Alléluia. C'est qui? C'est notre adorable Seigneur
Jésus-Christ est le puissant conquérant. Alléluia. Uwo yanesheje byose, yanesheje isi. Uwo ninde? Ni umukundwa wacu, umwami wacu Yesu Kristo, le puissant conquérant, umunesha ukomeye. Uwo ngiye kubabwira niwe ngiye gutindaho. Ntabwo ari byiza ko dutinda ku bibi. Reka noneho tuvuge kuri uwo wanesheje. Yanesheje iki? Mwumve. Umuhanuzi aravuga ngo il n'est pas venu conquérir pour lui-même. Umva intego. Umva intego bashiki bacu bene data. Ntabwo yaje kunesha kubwe. Igihe icyo ari cyo cyose usagira intego nk'iya Yesu uzanesha. Ntabwo Yesu yaje kunesha kubwe. Ntabwo yarwaniraga icyubahiro cye. Yaje kuneshereza ubwoko bw'Imana. Umuhanuzi aravuga ngo ses objectifs étaient de faire la volonté de Dieu. Intego ze kwari ugukora gusa ubushake bw'Imana. Il ne combattait pas pour lui-même. Il s'est donné lui-même. We ntabwo yigeze arwana yirwanira ku giti cye, ahubwo yaritanze. Mais il était venu pour conquérir pour la race de Shidata et les ennemis et chaque ennemi. We yaje aje kunesha umwanzi w'umuntu wese. Niba umwanzi wawe ari uburwayi, Yesu yaje aje kubunesha. Ntabwo yaje aje kunesha ku giti cye, ahubwo yaje aje kutuneshereza. Niba hari ikintu cyakubase, Yesu yaje aje kukinesha. Mushikanje mwene data, umva ijwi ry'impanda. Icyo ugomba gukora gusa ni ukwizera icyo Yesu yakoze. Nta kindi bashikanje mwene data. Niba umuntu yagiye mu buretwa, akaba yarakuye mu busambanyi, mu kubeshya, mu rwango, igihe cyose umuntu yajyaga mu buretwa, ariko hari igihe cyageraga hakabaho igihe cy'ubuntu, hakabaho ubuntu. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo bose barabivugaga, barabisomaga muri Yesaya. Yesu nawe araza aravuga ngo umwuka w'Uwiteka Imana ari kuri njyewe, yansize kugira ngo mbashe kubohora imbohe. Icyo gihe ababaga bari mu bubata, Umuhanuzi aravuga ngo icyo gihe barabafataga bakabajyana mu bubata, agakorera uwamujyanye mu bubata, akamukorera igihe kirekire. Ariko hari ikintu kimwe cyabaga nyuma y'imyaka 7. Haleluya. Nyuma y'imyaka 7 hazaga umutambyi mukuru akavuza impanda. Yamara kuvuza impanda, kwari ukubohorwa k'ubwoko. Ese turi kumvikana bashikanje bene data? Nta kindi, iyo mpanda yari yo kubohorwa. Umuhanuzi aravuga ngo nubwo wabaga uhetse, umuhetse, ntabwo wagombaga kumubwira ngo ariko wambabariraga gushyira hasi. Hoya! Umuhanuzi aravuga ngo wagombaga guhita umurekura akikubita hasi. Bitewe n'iki? Impanda yakubatuye. Mushikanje mwene data, mu gihe cya 7 twumvishije impanda y'Uwiteka yagombaga kutubatura ku bintu byari byo byose. Ntabwo uburwayi budufiteho imbaraga, ntabwo ikibi cyose kidufiteho imbaraga. Niba kidufiteho imbaraga ni wowe ubishaka, ariko ni ikintu cyo kwemera gusa icyo Umwami Yesu Kristo yakoze. Kwemera gusa, ukamenya n'icyo Yesu yakugize cyo. Uramutse kumenya icyo Yesu yakugize cyo biba birangiye. Kumenya gusa icyo Yesu yakugize, uramutse umenya uwo uri we, hari ibintu byinshi utakora, byinshi cyane. Uramutse gusa usobanukiwe ukavuga nari naradagaye, nari narazimiye, Imana imvana kure, inyoherereza ubutumwa bwiza bw'umugeni wa Yesu Kristo. Uramutse usobanukiwe, watangira kwitwara bitandukanye n'uko witwara. Bitewe n'iki? Umaze gusobanukirwa icyo Yesu yakugize.
ibyo byose. Ariko iyo wibagiwe satani bakubonye. Iyo wibagiwe gusa, umunsi umwe umwana yaribagiwe aragenda abwira se ngo papa mereza ibyanjye nigendere. Aragenda, yari umwana w'ikirara, aragenda yari yibagiwe icyo ari cyo, aragenda abaho nabi. Ariko mu gihe yari ariyo abonye uburyo ari mu buzima butari bwiza, aravuga ngo nubwo bwose ndi mu buzima bubi, ariko aho nasize data ni umutunzi, ntabwo nshobora kubaho gukomeze. Arabisobanukirwa, atangira gutekereza, ntabwo nshobora kubaho ubuzima bumeze gutya, ubu buzima bw'icyaha ndaburambiwe, reka nsubireyo. Nubwo bwose namukoshereje, ariko reka nsubireyo, nashake agira icyo antwara, ariko ubuzima bwo kuba hano mu cyaha ni bubi, burandambiye, reka nsubire iwacu. Agira icyo akora, icyo ashaka. Isi agiye kubona abona umwana aragarutse. Ese yigeze amushugunya? Ntabwo yigeze amushugunya. Mushwanje mwene data, ikintu Yesu ashaka yuko uzi uko umeze kose, ni wowe wanesheje. Umuhanuzi aravuga ngo ariko igihe bavuzaga impanda, namaze kumenyerana n'ubu buretwa, ntacyo iyi mpanda ntacyo, ntabwo ndi buze kuyumva. Baravuga ngo baragufataga bakakujyana hariya bakagupfumura amatwi yawe, bakagushyiraho ikimenyetso. Kuva icyo gihe byari bisobanuye yuko ugiye kuba mu bubata igihe cyose. Niyo mpamvu mushwanje mwene data, igihe icyo ari cyo cyose wumva ijambo ry'Imana ukanga guhindurwa naryo, uzahera mu bubata igihe cyose. Igihe cyo kubohora abantu cyari cyo gihe kimwe cyo gushyira abantu ikimenyetso. Reka dukomeze. C'était de faire la volonté de Dieu. Ni ukuvuga ngo intego za Yesu kwari ugukora ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana, Imana yari Imana yari muri we. Niyo mpamvu yabwiye Filipo, uwabonye aba yabonye data. Data ari muri jye. Ni ukuvuga ngo Yesu yumviraga umwuka wari muri we. Umuhanuzi aravuga ngo n'ikintu cyatumye anesha, ngo ni uko yari sumi ku mwuka wari muri we. Ngo ni ukuvuga ngo mbese yumviraga akubaha umwuka uri muri we. Umuhanuzi aravuga ngo atanze urugero. Hari abantu bamwe bari barafashwe n'amadayimoni akomeye. Abantu bakagerageza kuzana iminyururu ngo kubafunga, ariko bitari uko dayimoni yari yazanye z'abantu bagiyemo, iyo minyururu bakayica nk'uri guca akagozi koroshye. Abantu babegera kubafunga, ariko nta kigenda. Baravuga ngo ayo madayimoni yari abarimo abatandukanye n'abandi, abajyana bagenda bajya kuba hehe? Bajya kuba mu mva. Mumva bashwanje bene data, baragenda bajya mu mva. Nta muntu n'umwe wagombaga kubakiza, nta ntwari n'imwe yagombaga kugira icyo bamarira. Mumva bashwanje bene data, baravuga ngo mais un jour un petit homme descendit ce chemin. Abakomeye bari barananiwe, ariko agiye babona umugabo mutoya aramanutse. La Bible dit qu'il n'avait pas beauté pour attirer nos regards. Bibiliya avuga yuko ntabwo yari afite ubwiza bwabasha kudukurura, bwabasha gukurura amaso yacu. Peut-être qu'il était un petit homme, yari umuntu mutoya, aux cheveux. Umuhanuzi aravuga ngo n'imisatsi ye, ese demo sedi. Noneho abo badayimoni bari muri abo bantu baravuga ngo voici pour moi l'occasion de vaincre ce petit homme.
igihe Yesu yamanukaga kuko yari muto muto, Yesu arabivuga muri 53 muzahasoma uburyo biri bivuga umugabo muto mutoya, kuko nta muntu n'umwe wanyuraga aho hantu, uwo ari we wese wanyuraga aho hantu abadayimoni baramuneshaga. None abadayimoni baravuga ngo noneho tubonye noneho amahirwe yo kunesha uwo muntu. Il avait possédé cet homme. Abadayimoni bari baruzuye uwo muntu. Mwumve, ils se sont lancés sur la route à sa rencontre. Ntabwo bari bazi ko bagiye guhura nawe. Noneho bahita bava bajya guhura na Yesu. Et pendant qu'il a vers lui pour le conquérir, igihe birukangaga bagiye ngo bagiye kumunesha, il a levé les yeux. Ayo madayimoni yubura amaso umuntu muto muto. Il a levé les yeux. Ils ont changé de discours. Devant un puissant conquérant, les démons doivent changer de discours. Mbere y'umunesha ukomeye, amadayimoni agomba guhindura imvugo. Baje bazi ko bagiye kumunesha, tugiye kumunesha, bamubonye bahindura imvugo. Mwumva uburyo bahinduye imvugo. Mwumve bashikwaje bene data. Babisoma muri Matayo igice cya 8. Ils ont et pendant il a levé les yeux, ils ont bubura amaso tura ibyo bavugaga. Plutôt que de chercher à les conquérir, ils ont dit. Aho kugira ngo none bashaka ibyo banisha Yesu baravuga, toi laisser d'être uhera oui nous demander avant l'état. Amadayimoni yasobanukiwe uwo Yesu ari we. Igihe yari umuntu woroheje, ariko kuko amadayimoni aravuga ngo amadayimoni ashobora kumenya ko umuntu afite Imana cyane kurusha n'abandi bantu. Mushwanje muri data, ntabwo ushobora kubesha amadayimoni. Niba ufite Imana muri wowe, amadayimoni arabizi. Yari umuntu uciye bugufi, yari umuntu abantu basuzugura. Abafarisayo babwirizaga baramubonaga bakamwita Beelzebu. Ariko ageze imbere y'amadayimoni, yari azi ko agiye kumushwanyaguza. Amugeze aramubwira ngo wowe uwera w'Imana, kubera kuje kutubuza amahoro igihe kitaragera. Il reconnaissait avoir trouvé leur maître. Alléluia. Amadayimoni yasobanukiwe ko Yesu ari umwami wayo. Mushwanje mwene data, Yesu ni umwami w'amadayimoni yose. Ntabwo tujya tumenya icyo dufite. Igihe cyari cyo cyose uri mu bigeragezo, ujye umenya yuko Yesu ari umwami w'amadayimoni. Igihe cyose ufite uburwayi, ujye umenya yuko Yesu ni umwami w'amadayimoni. Yakuneshereza. Umuhanuzi aravuga ngo, mwumve muri Matayo igice cya 8, amaze gufata hakurya mu gihugu cy'Abagadareni, ahura n'abantu babiri batewe na dayimoni bava mu mva. Barabasazi cyane bituma ari nta watinyuka kunyura muri iyo nzira. Barataka cyane bati, duhuriye mwana w'Imana. Yesu aje barasakuza, duhuriye mwana w'Imana, mbese uje hano kutwica urupfu n'agashinyaguro igihe cyacu kitaragera? Igihe cyari cyo cyose amadayimoni iyo yinjiye mu mwana w'Imana
Yesu aza kubuza amadayimoni, aza kubuza amadayimoni amahoro igihe cyari cyo cyose iyo amadayimoni yinjiye mu mwana w'Imana. Uko byagenda kose, niba uri umwana w'Imana, Yesu abuza amadayimoni ari muri wowe amahoro. Igihe cyari cyo cyose umwana w'Imana afashwe na dayimoni, Yesu yaragiye yirukana dayimoni. Abantu bose bari baraneshejwe, ariko Yesu yari umuneshi ukomeye. Araza abuza ayo madayimoni amahoro, ayakura. Ntabwo Yesu yafashe Bibiliya aravuga ngo bari bageze kuri abadayimoni, ngo babonye Yesu babona ari volte zirenga 10,000. ngo ntabwo bigeze bafata, ntabwo Yesu yigeze yiyiriza bamwe amadayimoni mwe mugende hoya. Yesu yavuze ngo dayimoni va muri uwo muntu mu izina rya Yesu, va muri uwo muntu. Dayimoni muvamo. Abantu bose bari baraneshejwe, ariko Yesu araza aranesha. Mushiki wanjye mwene data, Yesu nakubamo, nta kintu na kimwe kizigera kikunesha. Mwumve, physiquement il n'était pas assez grand pour briser les chaînes. Mu buryo bugaragara, Yesu ntabwo yari umuntu ukomeye cyangwa ufite ibigango kugira ngo abashe kumenagura cyangwa gucagagura iyo minyururu. Il n'était pas physiquement capable de tenir un homme possédé par les démons. Uko yari ameze ntabwo yari ashoboye, mu bigango bye uko yari ateye ntabwo yari ashoboye gufata umuntu ufashwe na dayimoni. Mais il y avait en lui, ariko muri we, il y avait en lui la puissance du Dieu tout-puissant. Devant lui qui se prosternait les démons. Ariko muri we hari imbaraga, amadayimoni yose yabonaga Yesu agahinda umushyitsi. Yesu rero avuga ngo izo mbaraga ntabwo zagumye muri Yesu gusa. Yesu yashaka izo mbaraga zimanuka mu bana b'Imana. Aravuga ngo Yesu aravuga ngo mu gihe gitoya Abisirayeli abakimbana, ariko mwebwe muzambona kuko nzaba ndi kumwe namwe kandi nzaba ndi muri mwe. Aho rero Yesu naba muri mwe, dayimoni nta kizagutwara, kuko nawe uzaba uciye bugufi. Ntabwo uzaba ufite imbaraga zo kuba wagira icyo ukora, nta na kimwe. Ariko dayimoni nireba izareba uri muri wowe ko afite imbaraga kurusha iyo dayimoni. Baravuga ngo muri we harimo imbaraga zikomeye zatumye amadayimoni yo abasha guca bugufi imbere ya Yesu Kristo. Mwumva icyo umuhanuzi avuga, umurongo ndawukunda, mukibwiriza umuhanuzi yise un homme appelé de Dieu. Aravuga ngo lere vie, abo bantu bafite Imana muri bo, lere vie, où Dieu forcera le monde entier à se prosterner aux pieds des hommes et des femmes qui ont fait les grands sauts, qui ont traversé les Jourdains. Igihe kirageze aho isi yose izapfukamira abo bantu b'Imana barenze Yorodani, qui sont séparés des choses du monde. Bitandukanye n'isi, isi izapfukama, amadayimoni azapfukama, kuko abo bantu nabo bazaba bamaze kuba abaneshi. Bitewe n'iki? Ntabwo aribo bazaba ari abaneshi, ahubwo Yesu Kristo muri bo niwe uzanesha. Niyo mpamvu umuhanuzi avuga ngo nta musozi wera ubaho, ariko umusozi uba wera igihe Uwiteka awumanukiyeho. Nta muntu ukomeye uriho, ariko umuntu akomera igihe ukomeye amanutse muri we. Nta rusengero rwera rubaho, ariko igihe uwera amanutse muri urwo rusengero ruba urwera. Nta utunganye ubaho, ariko igihe utunganye amanutse muri wowe uba utunganye. Bitewe n'iki? Nawe ntabwo ukomeye, ariko igihe Yesu azamanuka muri wowe
aba umunesha ukomeye. Igihe kimwe Goliyati yamaze igihe kirekire ari kubuza amahoro Abisirayeli, ari kubabuza amahoro. Baravuga ngo iminsi 40 ari kubuza amahoro abana b'Imana, ubwoko bw'Imana ari kubuza amahoro. Mu gihe yarimo abubuza amahoro, agiye kubona abona umwe. We ntabwo yabaga muri ibyo bintu byabo, we yari yaragiye hanze, yiberaga mu ishyamba. Ariko aho mu ishyamba yari yarahuye n'Imana, uyitwaga Dawidi. Araza, babandi bari baragiye mu kurwana, mu kwiga uburyo barwana, ariko ikintu cyabasha kunesha Goliyati ntabwo byari ibyo birwanisho byose, ahubwo wari ufite Yesu muri we, niwe wagombaga kunesha Goliyati. Araza asanga abantu bose bahinze umushyitsi, araza asanga, ariko Dawidi nawe yari umuntu uciye bugufi, ariko yari afite Imana muri we. Araza yegera umwami, avuga ngo byageze bite? Uriya muntu yaduhindishije umushyitsi. Aragenda abwira umwami ntabwo bafite, yewe namunesha. Dawidi yari yizeye ikintu kimwe, yaravuze ngo Uwiteka wabanye nanjye igihe nabona gitubishe nkarwana nayo, Uwiteka yabanye nanjye. Imana yamfashije n'iciyo dubu iraza kumfasha kwica n'uyu mutakebwe. Ntabwo yishingikirije ku bwenge bwe cyangwa yishingikirije ku bubasha bwe, ahubwo yishingikirije ku mbaraga z'Imana. Dawidi ajya gutera Goliyati, nta nubwo Sawuli yaramufasha amwambika ibyo bikoti, amwambika ibyo bigofero. Baraza aravuga ngo mu yandi magambo yaravuze ngo ngwino nawe batujye kwiga teolojiya kugira ngo rero ushobora kunesha uriya, ugende nawe uze nawe ugaragare nyine nkawe nk'uko uri umuneshi. Dawidi barabimwambika, babimwambitse biramuremerera. Ntabwo ibyo ari byo byagombaga kunesha Goliyati, biramuremerera. Dawidi aravuga ngo mubinkuremo. Dawidi yari azi icyo yambaye, yari azi yuko Imana iri muri we. Mubinkuremo, babimukuyemo. Dawidi aragenda buhoro, yari afite gusa umuhumetso. Haleluya. Aragenda gusa, aragenda aca bugufi, atoragura amabuye 5. Haleluya. Ayo mabuye 5 asobanura umwami Yesu Kristo. Aragenda atoragura ayo mabuye 5, arangije afata ibuye rimwe arishyira mu muhumetso, arangije arazunguza. Baramuseka, umuntu afite imboni. Ukwizera mu maso y'abantu bigaragara ko ari ibintu bikayitse. Aragenda afata ayo mabuye ashushanya guhishurirwa. Arangije ayashyira mu muhumetso. Mu gihe abantu bari kumuseka, Dawidi yavuze ikintu kimwe, yaravuze ngo unterana n'ibyo bintu byose bikomeye, n'ayo macumu n'iyo miheto, ariko njyewe guteye mu izina ry'Imana. Muri ubashi wanjye bene data, Dawidi yari umunyabwenge. Ni nkaho yari kuvuga ngo njye sinshoboye, ariko Uwiteka aragushoboye. Njyewe sinshobora kunesha, ariko Uwiteka yakunesha. Arangije ararekura. Mushiki wanjye mwene data, Uwiteka yaragiye yinjira muri iryo buye, arariyobora. Iryo buye ntabwo mu bigaragara ntabwo ryashobora kwica Goliyati, ariko Uwiteka yarariyoboye. Arangije riragenda rimukubita mu maso, rimukubise mu maso. Dawidi aragenda afata inkota ye
amuca umutwe. Isirayeli iranezerwa bitewe n'iki? Hari umuntu w'iteka yari muri we. Bashiki banjye bene data, Goliyati ashobora kuba ikibazo gitandukanye. Goliyati ushobora kuba ufite Goliyati ukomeye wakubusha amahirwe igihe kirekire, ariko aka kanya bashiki banjye bene data, fata umwami Yesu Kristo. Ushobora kuba uri umurwayi ariwe Goliyati wawe. Ushobora kuba ari ibintu byinshi byakuruje amahoro bashiki banjye bene data, ariko umwami Yesu Kristo yaravuze ngo nzakuneshereza. Goliyati, reka nihute. Mwaruza komeza avuga ngo uburyo Yesu yagiye aneshereza abana b'Imana. Mwaruza avuga kuri uwo mugore, ariko mureke dukomeze. Mwaruza aravuga ngo noneho twitonde, giye gusoza. Mwaruza aravuga ngo umurwanyi ukomeye, nubwo bagiye banesha ibintu bikomeye, ko nta muntu n'umwe wigeze anesha urupfu. Abantu bose urupfu barabaneshaga, bose bagiye baneshwa n'urupfu. Mwaruza aravuga ngo umwanzi ukomeye w'umuntu yari urupfu. Ariko Pawulo akimara gusobanukirwa yuko Yesu yanesheje urupfu, umva icyo Pawulo yavuze. Pawulo yabonye bagiye kumwica, arareba aravuga ngo warupfuwe. Korino wa mbere igice cya 15 umurongo 35, warupfuwe nesha kwawe kuriye. Ibyaha nibyo rubori rw'urupfu, kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko, ariko Imana ishimwe iduha kunesha kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Yesu niwe ubasha kutuneshereza. Reka mubwire mushiki wanjye mwene data, nta muntu n'umwe ushobora guhura na Yesu ngo abashe kuguma uko yari ameze. Mwaruza aravuga ngo usibye n'umuntu, n'urupfu rumaze guhura na Yesu rwarahindutse. Mbere urupfu rwari rufite uruboro, ariko igihe rwahuye na Yesu ku musaraba, urupfu rwatakaje urubori rwarwo. Gacha 17, il est allé au calvaire. Umunsi umwe azamuka i Karuvari. Sur la croix, lui une fois pour tout, il a conquis les plus grands ennemis que l'homme ait jamais eu. Ngo yanesheje umwanzi ukomeye isi yagize. Il a conquis la mort pour nous tous. Yanesheje urupfu, yatunesheje urupfu. Quand il est mort, quand il est mort, ça n'a pas mis fin à la chose. Yesu yapfuye ngo ntabwo byarangiriye aho. Il devait être toujours le puissant conquérant. Yagombaga kuguma ari umunesha ukomeye. Yaragiye, akimara gupfa aramanuka ajya kuzimu. Mwaruza aravuga ngo yaragiye ajya kubwiriza ubwoko, ajya kubwiriza abantu bari muri gereza. Abantu banze kumva ubutumwa bwa Nowa igihe yari ariho. Abantu banze kumva ubutumwa bw'intumwa n'abahanuzi. Aragenda ajya kubabwiriza. Mwaruza aravuga ngo il est allé dans les régions de mauvais. Mwumve hano bashiki banjye bene data, ngiye gusoza. Ngo yaragiye ajya aho hantu ahaba abantu bazimiye babi, de mauvais, de démons, ahari amadimoni. Mwumve ni umunesha ukomeye. Yagombaga gukurikirana icyaha kugeza igihe akinesheje. Yagombaga gukurikirana urupfu. Aragenda. Mwaruza aravuga ngo il est allé en plein dans les abîmes même de l'enfer. Umwami Yesu Kristo aramanuka agiye ikuzimu.
l'enfer des sombres aho hijimye, toujours vivant. Alléluia. Yari muzima ariko ku musaraba abantu babonaga bakabona umubiri we wapfuye, ariko igihe umwuka we waramanutse, aramanuka aragenda ajya kuzimu. Turaza kuhagera. Umuhanuzi aravuga ngo bien que son corps fût inerte sur la croix, ngo nubwo bwose umubiri we wari uraho ku musaraba, il était toujours le grand et puissant conquérant. Ngo nubwo bwose umubiri wari uraho ku musaraba, ariko yari akiri umunesha ukomeye. Alléluia. Après 1900 ans, il est toujours le puissant conquérant. Ngo iyo myaka yose, iyo myaka hafi 1900 aracyari umunesha ukomeye. Mwumve, quand il est arrivé au point de l'enfer, igihe yageze ku marembo y'ikuzimu, mukurikira ahantu bashiki banjye bene data, yarahageze. Reka bivuge, umuhanuzi akomeza bivuga, aragenda ageze ku marembo y'ikuzimu, Satani aramureba, anamurebye aravuga ngo noneho ndakubonye, unsanze noneho mu bikingi byanjye, unsanze noneho ikuzimu. Umuhanuzi aravuga ngo j'ai cherché à détruire cette semence tout au long des âges, ngo nagerageje ngo kwica iyo mbuto mu bihe byose byabaye. J'ai dit ouais Abel, je pense t'avoir eu. Ngo nishe Abeli, nzi yuko nkubonye. Mwumve, antiwa le prophète, je pensais t'avoir eu. Ngo nishe abahanuzi bose, ntekereza yuko ari wowe nishe. J'étais Yohana na wapfuye, j'étais si de t'avoir eu. Yohana wapfuye nari nzi yuko nkubonye neza. Dans mon royaume, alors tu es dans mon domaine et tu es sous mon pouvoir. Avuga ngo noneho ndakubonye, noneho uri mu bwami bwanjye. Je peux l'attendre dire. Ngo noneho nshobora kumva Yesu avuga, Satan, je suis le fils de Dieu, né d'une vierge. Ngo Satani, ndi umwana w'Imana wabyawe n'umwari. Mon sang est encore humide sur la croix. Amaraso yanjye aracyakonje ku Haleluya. Amaraso yanjye aracyakonje ku musaraba. Ntabwo Yesu yigeze agira ubwoba. Mon sang est encore humide sur la croix. J'ai satisfait à toutes les exigences justifiées pour la race de Shidata. Ngo nujuje ibisabwa byose kugira ngo mbashe gukiza inyoko muntu cyangwa umwana wa Adamu. Mwaruzi aravuga ngo et je suis venu ici pour conquérir et pour prendre le pouvoir. Alléluia. Ngo noneho nce hano je gufata noneho ububasha. Abantu bose barapfaga bakajya ikuzimu. Umuhanuzi aravuga ngo amaraso y'inyamaswa ntabwo yagombaga gutuma abantu bazamuka, ahubwo baramanukaga. Ariko abapfaga ari abera n'abapfaga ari abanyabyaha ntabwo bajyaga ahantu hamwe, babaga batandukanye. Umuhanuzi aravuga ngo noneho Yesu aramanuka, yaragiye gukora iki?
il a tendu la main vers le diable. Yesu arambura ikiganza kuri dayimoni, arraché kuri satani, arraché les clés de la mort et le séjour des morts. Arangije amwaka imfunguzo z'urupfu n'izikuzimu. Umwana aravuga ngo il les a accrochés à son côté, azishyira iruhande rwe, des coups de pied, arangije amukubita umugeri. Alléluia. Il a renvoyé à sa place dans les abîmes. Alléluia. Arangije amaze kumwaka izo mbaraga, arangije amukubita umugeri amusubiza ikuzimu. Icyo Yesu yakoze, yaraje atuneshereza umwanzi, yaraje atuneshereza satani. Ntabwo byarangiye, ntabwo byigeze birangiriraho. Il est toujours le puissant conquérant. Aracyari umuneshi ukomeye. Mais alors maze kuhava, maze gufata urufunguzo. Alléluia. Mais alors quand il est monté les grands sentiers, igihe yameraga nk'uzamutse ari muri iyo nzira, il est attendu des hymnes chantés. Alléluia. Umwana w'Imana naho yapfa, apfa ari umukiranutsi. Niyo mpamvu Umwami avuga ngo urupfu ntacyo ruhindura. Urupfu gusa uhindura aho wari uri. Ushobora kukubura hano, ariko n'upfu uri umukiranutsi, no hakurya uzaba uri umukiranutsi. Ntacyo urupfu ruzahindura. Niba uri umwana w'Imana ukaba ukunda ijambo ry'Imana, urupfu ntacyo ruzahindura. Noneho Yesu amaze kumwaka urufunguzo, aragenda. Ngo mu gihe yagendaga yumva indirimbo ziririmba. Il a su qu'il était près des portes du paradis. Alléluia. Mu gihe yagendaga yumva indirimbo ziririmbwa, ahita avuga nshobora kuba ndi ku marembo ya paradiso. Là où ceux qui avaient obéi au message de Noé, ceux qui avaient obéi au message des prophètes attendaient. Alléluia. Ngo yagiriye aho abubashye ubutumwa bwa Nowa, abubashye ubutumwa bw'abahanuzi bari bategereje. Mushiki wanjye mwene data, abubashye ubutumwa bw'abahanuzi ntabwo bazigera bagenda hamwe n'abatarigeze babwubaha. Mumve mushiki wanjye mwene data, il s'est avancé vers la porte, yegera urugi, et il a frappé doucement. Akubita akomaga buhoro buhoro. Ninde wamufunguriye? Le Père Abraham. Alléluia. Alléluia. Le Père Abraham ouvre la porte et il est resté là ébloui. Igihe yakinguye arebye nk'umuntu utangaye, arareba arata. Ni ngombwa gutukuna umushyitsi azi wawe wakinga ukikanga. Yesu nawe yaraje akinguye, Aburahamu aramureba aratangara. Mwumva icyo Aburahamu yavuze? Il a dit, Sarah, viens ici un instant. Alléluia. Aravuga ngo Sara, mbino hano gatoya. N'est-ce pas la même personne pour qui tu avais fait des gâteaux? Alléluia. Amen. Alléluia. Sara abwira Aburahamu ngwino. Aburahamu abwira Sara ngwino urebe. Ntabwo ari wowe undi twigeze twakira, bamwakiriye ryari? Umunsi umwe Imana yaramanutse irema umubiri w'umuntu iwucamo. Baba n'abantu baramanuka baragenda. Mu gihe bagendaga bari batatu. Mu gihe bagendaga Aburahamu babonye yikubita hasi, mwami wanjye, mugaragu wawe. Aburahamu yasobanukiwe ko ari Yesu. Arangije mu gihe ari aho binjiriwe, Aburahamu aragenda abwira mubagaburire. Bararya
noneho igihe Yesu yamanutse agezeyo ahamagara Sara ngwino urebe wa muntu twagaburiye dore ko yageze hano yaje aje gukora iki yaje aje kubaneshereza muvashwe wanjye bene data n'est-ce pas celui qui était assis sous les chênes de ce jour-là? Sarah a dit, Sarah ravuga, c'est lui qui avait les dos tournés. Alléluia. Sarah aramumenya aravuga ngo niwe wari yaraneye umugongo. Mwumve, c'est lui qui avait les dos tournés à la tente et qui avait discerné mes pensées. Ngo niwe wahindukiye wari uneye umugongo atangira kugenzura ibyo natekerezaga, alors que je riais de ce qu'il avait dit. Sara yarasobanukiwe. Umuhanuzi aravuga ngo Yesu ntabwo ahinduka, ashobora guhindura amashusho ariko we ntabwo ajya ahinduka. Uko bamubonye icyo gihe bamubonye mu yindi shusho ariko baramumenye bitewe n'iki, uko yari ameze icyo gihe n'icyo gihe niko yari ameze. Umuhanuzi aravuga ngo il a dit, Yesu aravuga ngo Yesu aravuga ngo mes enfants, Yesu aravuga ngo mes enfants. Aburahamu noneho yari amubonye mu shusho nziza. kuko abantu Yesu yaravuze ngo Aburahamu yifuje umunsi wanjye awubonye aranezerwa. baravuga uyu se uvutse ejo bundi Aburahamu wabaye igihe kirekire. Aburahamu yarazi Yesu uwo ari we. Yesu aravuga ngo mes enfants, je suis venu vous prendre maintenant. Bana banjye noneho nje kubafata aka kanya. J'ai conquis cette chose horrible appelée le péché. Ngo nanesheje icyo kintu gikomeye cyitwa icyaha. Mushwanjye mwene data, umwami yanesheje icyaha. Icyaha ntabwo kigufiteho imbaraga ukundi, umwami yarakinesheje. Mwumve, ntabwo ari Aburahamu gusa wamubonye. Umuhanuzi aravuga ngo yagiye kubona abona Daniel nawe araje. C'était le fait de Daniel. Daniel nawe araza arebye, il a dit, Daniel nawe aravuga ngo c'était cette pierre que j'avais dit s'est détachée de la montagne sans le secours d'aucune main et qui avait détruit le royaume du monde. Daniel nawe amubonye aravuga ngo ni iryabuye nabonye rimanuka riva ku musozi ridafashe nta muntu urifashe riraza rimenagura. Yasobanukiwe ko ari Yesu nawe. Bashwanjye bene data, reka iryo buye ari ryo mwami Yesu Kristo rimanuke mu mitima yacu rimenagura ibidatunganye byose. Umuhanuzi Hezekiya nawe araza, bose baraza. Voilà les roues dans la roue que j'avais vu tourner là à l'air. Ngo mbona umuzingo, mbona uruziga rwari mu rundi ruziga ruri aho hejuru. Umuhanuzi aravuga ngo quand sera de nous, quand sera-t-il quand nous le verrons? Ngo noneho twebwe bizagenda biti tuzamubona. Alléluia. Nous le verrons comme la rose de Sharon. Ngo natwe tuzamubona nk'urwo rurabo, les lys de la vallée. Ngo tuzamubona nk'urwo rurabo rwo mu kibaya, les plus beaux d'entre 10 000 pour mon âme. Ngo umwiza
uhebuje ku bugingo bwanjye. Ce sera l'alpha et l'oméga, azaba ari alpha na omega, le commencement et la fin, itangiriro n'iherezo, et le rejeton de David, l'étoile brillante du matin. Natwe nicyo nuko tuzamubona. Reka nsome igika cya nyuma nsoza. Bumve bashiki banjye bene data. Je crois à sa parole. Unizera ijambo rye. Je crois tout ce qu'il a dit. Nizera icyo yavuze cyose. Je crois à lui comme mon tout. Ngo ndamwizera na byose kuri njyewe. Comme mon souffle. Mwuka wanjye. Comme ma vie. Ubuzima bwanjye. Comme tout ce que j'ai. Nk'ibintu byari byo byose mfite. Ce soir je m'abandonne entièrement à lui. Mureke duhaguruke bashiki banjye bene data. Ce soir je m'abandonne complètement à lui. Uyu mugoroba ndamwiyeguriye. Je m'abandonne à lui, âme, corps et esprit. Ngo ndamwiyeguriye ubugingo, umubiri n'umwuka. Quand je suis heureux, je me confie à lui. Niwe niringira. Quand je suis malade, je me confie à lui. Igihe ndwaye nta wundi nakwiringira niwe. Et quand je suis perdu, je me confie à lui. Ngo n'igihe nakaye nzimiye niwe niringira. Quoi qu'il m'arrive, je mets ma confiance en lui. Ikintu cyari cyo cyose cyambaho nzakomeza mwiringire. Mushiki wanjye mwene data ni umunesha ukomeye. No mu rupfu rwawe azakubera umunesha ukomeye. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya, yuko Uwiteka azaba ari kumwe nanjye. Yanesheje urupfu. Reka tumuhereze imitima yacu muri umugoroba bashiki banjye bene data. Niwe utuneshereza. Ese waba urwaye uri hagati yacu? Ni umunesha ukomeye. Waba ufite ikibazo gikubuza amahoro? Ni umunesha ukomeye. Uzamuye isengesho umwami yakumva. Twarabatuwe rwose rwose umwami tuye. Twigisha ijambo, twigisha ijambo gerizima mumba. Cyo dukomeze, cyo tujye dutsinde, dutsindera. Turwane n'intambara twizeye. Turabasirikare basirikare twogejwe. Umwami wacu, umwami wa Yesu, inawe nina uyo. Kubw'imbaraga, haleluya, zedu tuzabaho no muru. Komeze du
kuko twavuye gusoma igihe tutakaye niwe tubasha kwiringira wenyine, igihe tunezerewe niwe twiringira, igihe turwaye niwe twiringira, niwe muneshi wacu ukomeye. Dusenge.